mawembege nkanti wandushije kuziragira cyane ubwatsi bunyure nka nubwo amanzira nzira ubutuma zitaha neza nubwo amahindura yewe mushumbura gihima kabarasi urakore hasi ukome ku musaya ariko uramenye udakoma rutenderi imaze zisigaye ureke rusibane genda umutahira nzazahura nzaziragira nzazishora kandi nzazicyura inyamutwara umuriro mu rwara yagera mu marembo igasiga n'amazi gasa n'abagarwe zikunze kazabagarura waduhawe ya rutare rwa perezida maze ugihora ugwiza amashyo nyakugira inka n'abana maze nimumara kumenuka ya mpinga y'umusozi n'igitekerezo murantangaho nataramiye ariko nabuze umugabo uzahiga abandi ngo maze icyo gitekerezo agishyire mu bikorwa ariko nabonye wowe ushobora kugishyira mu bikorwa uze kureba rero mu bandi basore usigaranye mu rugo maze mwicare nk'umuryango murebe uw'ibigango uruta kure cyane Matayo mwagendanye nimumara kumushima muzazinduke mu ruturuturu muze kwa data uwo musore data nawe namushima nanjye azaba mpa mu byanya urakoze cyane mubyeyi maze ngere nerekeze kwa data uraza kundebera kandi cyane numvishije ba basore abasore mugire mutya uraza kundebera abana bato mwagendanye ubampere ikibindi maze bagire bikorere maze twerekeze kwa data nubona ko utangiye kugirebamo n'abasore aba bose bangwa neza bakumere ikibindi reba ikibuye rwose maze tugire twikorere tujye kwa data menye ntibazajya bagusura nahoze numva mu gitarama turashaka ko nongera ngahaguruka noneho rero uzaba ushaka ko data yirirwa aseka nuramukuje mu gatarama na n'uwo musore wamubonye mbera data ibyo bibindi mbera data maze abanza nyakirire ngaho uhindukira nyibakure usubiye kwa so niba gushima uzagaruka data umpere inzu n'umugisha umpere umugisha wa kizeyi maze ngira asubire mu rwuri uraza kunyongerera n'ibindi bibindi babaje n'abagaragu baraza kudusanganiza umusore wamugeye